Abantu murambiwe akantu k'aba acteur bo mu Rwanda bakora filime, bagakora ibice bikeya, bakagarukiriza filime aharyoshye, barangiza bagahita bayihagarika ngo ni uko views zabuze. Reka nkurangire sure deal y'ahantu wakura filime uzareba ukazarinda usaza ukiri kureba kandi wumva ikiryoshye, itarata icyanga. Iyo filime bayita Ibanga, niyo umukobwa bita Nyambo, iri kuri channel bita Miss Nyambo. Nkwibutsa ko hariho na filime bita Mwene Data. Mwene Data nayo igeze kuri episode ya 60, nibwo mperuka kuyirebaho, ubu ngubu igeze nko kuri 70. Asohora Mwene Data, hacamo umunsi agahita asohora iyo filime Ibanga. Ibanga ntuzagira ikibazo cy'uko uzayibura, igeze kuri season y'1000. Bro, ufite gahunda yo kureba filime nyarwanda, uri umuntu ukunda filime nyarwanda, uri umuntu ukunda filime zifite icyanga, iyo filime wayireba ukareba umwanya wawe, uri umuntu ushaka kurelaxa, ukaruhuka bikagenda neza, iyo filime yabigufashamo. Ari umuntu urwaye depression yahita iyigukiza, umuntu ufite ibibazo, umuntu ukeneye umutherapy, ukeneye ibintu, emani filime nyarwanda zagufasha. N'izindi ni nziza, aho nyenje kuvuga kuri Nyambo kuko niwe muntu wakoze filime akayigeza kure, ndetse akayigeza kure ikiri na nziza. Abazi za Seburikoko, Papa Sava, njyewe sinatinya kuvuga ko yageze ruguru iba mbi, uretse ko bya bintu biri comedy, sinzi niba ari comedy cyangwa ari filime, ntabwo mbizi, bitewe n'uko umuvandimwe ntabwo mukurikirana. Ariko ubundi umuntu bita Nyambo ni amaraso mashya, ntashaje. Nyambo niwe muntu mu isi no mu ijuru ukora filime nziza, ukora filime ya danger, ukora filime nyine ureba ukavuga ati: "Iyi filime ifite ubutumwa, iyi filime yafasha abana." Siko ngize emotion, nshatse kurira, muranyihanganira kurira imbere ya kamera. Ariko Nyambo, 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 ariko nuko roka kuntwaye, ubundi nari kuzaguha umuhungu wanjye. Ubundi Nyambo, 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 ndi kugira ngo umbabarire ujye muri comment umbwire Nyambo umuha nk'umwanya wa kangahe mu ba acteur bakomeye mu iki gihugu cy'u Rwanda. Twagiye, jya muri comment nurangiza ubikore. Guys, aba content creators, by'umwihariko abari kuzamuka, mbazaniye inkuru nziza. Wakibaza ngo ni iyihe nkuru? Noneho renza bazaniye inkuru, mbazaniye ni inkuru yo gufashanya kugira ngo tubashe kugera kure. Niba ufite projet wifuza kumenyekanisha, wanyandikira muri comment ukabinsaba, cyangwa se ukanampamagara, nta kibazo nakwitaba, ukambwira ati: "Renzo, ndi gushaka ko dukora ya gahunda tugafashanya." Gahunda rero imeze ute? Ndi kugira ngo ujye uzankunyurize kuri content nakoze, nyuzeho projet yawe, ndetse nawe upromotinga icyo kiganiro, ari nako wiyamamariza, ndetse unapromotinge videwo zanjye, dufashanye twese tubashe gutera imbere. Imana ikomeze ibandindire kandi ibane namwe, ndabakunda cyane.